Nyakubahwa Vice Chairperson wa mbere w'umuryango Unit Club Intwara Rumuri, banyakubahwa bayobozi mwitabiriye ubu butumire, batumirwa mwese mwaduteye iteka, rubyiruko mizero y'igihugu kandi inshungu z'u Rwanda, nshuti dufatanije umurimo muri Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu mpereye ku muyobozi wacu, reka mbahe ikaze. Muri aka kanya nejejwe no kubaha ikaze muri iki cyicaro cyiza Minubumwe yabateguriye, kugira ngo duse n'abatuza ho gato, dukebuke inyuma mu mateka yacu, ngo iyo soko idasiba ntigire ikiyanduza, tuyivomemo ibivumbikisho by'ubuzima byo bituma turamba. Ni umugoroba dutekereza ku bumwe bw'Abanyarwanda n'ubudaheranwa bwabo. Ubumwe bukatubera ishingiro ry'ubuzima, utuma dutizanya imbaraga iyo hari ikidukomye imbere. Uwo muzi w'ubuzima niko kagozi ka bugingo gatuma u Rwanda rudacika, kuko iteka rwibaruka abavunyi barutega ngo rudatemba, bakatubuza guheranwa cyangwa se ngo tuzimire cyangwa tuzimirire mu bidakwiye. Ni umugoroba nanone twahariye urukerereza ngo rudukumbuze umuco mwiza Abanyarwanda basangiye, aho baganira bavuga rumwe rwa rurimi rutagira amakaraza twarazwe n'abasogokuruza bacu, maze akuzi uyu mutima n'igasesekara ku munwa batera imbyino batarake, bashagirire banahamirize bivuga ibigwi batara mu Rwanda, maze natwe tubonereho kururahirira, turahirire urwatubyaye kwiteka tuzaharanira kubaka u Rwanda rusobetse kandi rusangiwe, rurwanirwa ishyaka n'abarwo bose, ubukaba umurage wa bene gihanga. Uyu mugoroba ni uwo gushimangira ya sano idasiba ntisaze, maze isumo isumira kuyisarika igasumira hirya. Twabasa basangiye isano muzi, tugasumira kurukeza ngo turuture ibyo dutunze, tururinde amasonza yarusaritse ntagasubire iyo tuvuka, kuko turi bene Imana kandi tukaba bene imigisha iteka turusengera ibyiza, tunahamye ko dusangiye isano, ko nta wadutanya nta n'icyadutanya. Muhawe rero ikaze bene Imana, reka nsoze ngira nti sakwe sakwe. Intara za Nyirabangana zingana zose. Hanyuma rero mperugari urukerereza baze dutara mu Rwanda, kuko u Rwanda rukuye ibyiza. Murakoze cyane.